Muraho neza, ni Christine kandi kuri The Happy Blessed Family Rwanda. Uyu munsi tugiye gutekana umugati urimo amagi, ubuki n'umunyu. Ndabereka uko mbigenza. Aya ni amagi 8 nakubise, ngiye gushyiramo umunyu. Ngiye ntago mpima rero kubwo muri iyi sura. Noneho n'ubuki ntago mpima, dore uku noneho tukayakubita. Ubuki bukunda gufata hasi, rero ni ukubukoroga cyane kugira ngo buzamuke. Ugahita ushyiramo umugati wawe ukawinika. Intoki nazogeje, by the way, nakarabye n'isabune. Hano mfite pepa tawa hano nihanagurizaho, niyo mpamvu iri hano hafi yanjye. Gatekesha margarine. Little bit of margarine. Or sometimes I use coconut oil, or sometimes I cook it. You can buy it in Walmart, Superstore, I think even in Costco too. Muri harana berekaga icyo ntekaho, no kuvuga ko nuko nabivuze mu cyongereza. Wayigura muri Walmart, Superstore cyangwa Maxi, kuri Amazon cyangwa Costco. Iyi ni margarine ndimo ndashyiramo hano. Now I did soak my bread in eggs with honey, salt. There we go. You cook it like 2 to 3 minutes on one side. Uyiteka iminota 2 cyangwa 3. Muranyihanganira ubwo n'icyongereza kiba cyajemo nyine, ubwo nabwo murimo murakigiramo nta kundi. Iyo itangiye gushya ni ukubisa hano hose, niko haba hasa. Hano ariko nayihinduye hakiri kare, biransaba kongera kuyihindura kandi irapani naberetseho hejuru, ntago nshyiraho amavuta. Izi zisanzwe zishyiraho amavuta kugira ngo bidashirira.
hano rero murabona iyo bihiye nuko biba bisa. Ni iyindi pariti ya kabiri nshyizemo ndashyiraho n'undi wa gatatu hano niho byihuta. Ni ukubicunga cyane kuko iyo itinze gato birashirira. Urabona ko hano byaba bitangiye gushirira ariko ntabwo birashya neza, urongera ukabihindura. Ugacungana n'umuriro nanone ukaba wawugabanya, kuko iyo ugumishije kuri level imwe biterwa n'ipanu yawe uko imeze nayo, niba ari za panu zishyuha nk'izasaze nyine ubwo mushobora kumbwira aho munkurikiraniye ni ukuri muraba agaciro kanini kuri jye. Abantu bakoze subscribe mwese kabisa ndabashimiye cyane kuko ubu dufite abasubscribe 69. Nifuza ko twagira 1000 mbere yuko ku kwa gatatu gushira, ubwo kandi ntabwo nabigeraho jyenyine, ni ubufasha bwanyu.